twabahaye ikaze nanone mu gace ka gatandatu ka Tour du Rwanda 2021 na gace kajya guhagurukira mu mujyi wa Kigali imbere ya Kigali Convention Center aho abasiganwa bajye kugenda intera y'ibirometero 152 na metero 600 bakaza gusoreza kuri Mont Kigali baraza kuba banyuze Nyabugogo bakatire mu Gatsata bazamuke Igicumbi bakate bagana kwa Nyirangarama mu karere ka Rulindo bakomeze bamanukire Shyorongi nibagera Shyorongi baraza gukomeza bazamuke kuri Majerwa aho bari buze gukomeza bagasoreza ku musozi wa Mont Kigali agace ka gatandatu ka Tour du Rwanda kagiye guhaguruka umunya Eritrea w'imyaka 27 Eyo Metker ariwe wambaye umwambaro w'umuhondo reka dutegereze rero turebe ese hari impinduka zishobora kuza kubaho kuri uyu munsi kuri classement général biraza kugenda bite no kubihanga amaso toka inchi mbali mbali wamekutana kwa inchi moja Rwanda sogea barabarani uone kwa macho yako na bahungu biwatu baje na bakobwa biwatu babukereye we really gotta have fun you don't really wanna miss umukino w'amagare irushanwa
mahugu abasiganwa bibihugu bitandukanye bahurira mu gihugu cyatubyaye basiganwa banarebe ubwiza bwatwo bahaba barebe ibirori nyabyo muri Afurika no hirya yo ikurikiranwa kuri internet na za televiziyo igamije guteza imbere ibisiganwa mu Rwanda no ku isi abifite imano nk'iyo ni mucikwe n'ababyiri. Ukinira ikipe ya B&B Hotels ni wowe wegukanye agace ka gatandatu ka Tour du Rwanda kahagurukiye mu mujyi wa Kigali imbere ya Kigali Convention Center kakaba kasorejwe hano mu Kigali nyuma yuko abakinnyi bari bamaze kuzenguruka banyura mu Gatsata bakomereza mu karere ka Gicumbi bakomeza banyura kwa Nyirangarama mu karere ka Rulindo aho ngaho hose abakinnyi barindwi barimo n'umufaransa Pierre Laurent nibo bari bayoboye igikundi ariko ubinometero bya nyuma bageze Shyorongi uyu mufaransa akaba yaje gucomoka muri bagenzi be agakomeza bikaba byaramufashije gutsinda ari uwa mbere umunya Eritrea Ayob Metke warambaye umwambaro w'umuhondo yaje kugira ikibazo kigare mu nzira ndetse bituma agwa hasi byanagize ingaruka ku rutonde rusange bituma uyu musore atakaza umwambaro w'umuhondo yari yambaye. Nyuma y'agace ka gatandatu ka Tour du Rwanda umwambaro w'umuhondo wambawe n'umunya Espanyol Rodriguez Martin Christian mu gihe Coge Bank ihemba umukinnyi uzamuka kurusha abandi yahembye Tegers Lennart. Twagiye ubibona aho twagiye duca twahereye ku ishami rya KBC turamanuka tuza Nyabugogo turagira za Gicumbi aha rero tubageze ahangaha dufite abagenti babafasha kuko babonye ko hano haratuwe rero tugira ngo tubakangure kubegera abahe serivisi umuntu utarafunguza konti muri Coge Bank yumve ko yasigaye bafunguriza konti twiteza imbere ni konti tudagira amafaranga y'umufuragiro dukata buri kwezi kandi umu agent agufasha kuba wagura umuriro wabitsa wabikuza ndetse no kohereza amafaranga wabona umukiriya Coge Bank cyangwa utariwe ubwo rero babegere babahe serivisi ikindi nanone nuko yafunguriza ya konti ya iteza imbere bigufasha nuko wafungura konti iyo munsi ya cyangwa se konti yitwa ya saving iyo ariyo yose dukangurira abantu rero kuko muri ibi bihe twaciyemo nta muntu utazi ko kwizigamira ari ingenzi ubwo rero nibegera abo bagenti bafungure konti ya iteza imbere ariko banakomeza kwiteza imbere banafungura konti zo kuzigamira. Hanyuma umuntu yakwibaza ati se gufunguza iyo konti birasaba iki ku muturage? Bisaba kuba afite indangamuntu n'ifoto ntoya yarangiza akajyana n'amafaranga agira bita kuri iyo konti kuko ni amakuru ye tuba dushaka kureba ubwo rero iyo ufite konti muri Coge Bank ubona za serivisi zose ari ushaka inguzanyo arayibona ari ushaka za serivisi nziza turi kugendana nabo kugira ngo buri muntu wese abone ibyiza by'imari bya Coge Bank ni ukumubwira ngo arabibona yaba amakarita yaba kujya muri mobile banking mbese serivisi zose zijyanye n'ikoranabuhanga muri Coge Bank ahita azibona ubwo rero ni karibu baze muri Coge Bank haba kwegera ishami rya Coge Bank cyangwa se no guca ku bagenti kuko nabo baguha serivisi nziza kuko n'abafatanya ibikorwa ni intumwa za bank ubwo rero baraduhagarariye kugira ngo babahe serivisi nziza ariko dukomeze kugendana nabo kugira ngo duhindure inzozi zabo mu by'imari impamo. SP ihemba umukinnyi uvuduka cyangwa se umusprinteri kurusha abandi
nanone hahembye uyu mubirigi Tegers Lennart mu gihe umukinnyi muto wahembwe na Prime Insurance ari Alan Boalo naho umukinnyi mwiza w'umunyafrika akaba ari umunya Eritrea witwa Zelayin Nahom wahembwe na Rwandair naho ikipe nziza ikaba yabaye B&B Hotels yahembwe na Inyange Industries. Nyuma y'agace ka gatandatu ka Tour du Rwanda umunya Espagne Rodriguez Martini ukinira Toto Direct Energy niwe wambaye umwenda w'umuhondo bivuze ko ku munsi w'ejo ubwo hazaba hakinwa individual time trial aho buri mukinnyi asiganwa akabarirwa ibihe uyu munya Espagnol niwe uzaba wambaye umwambaro w'umuhondo. Stage yo ku munsi w'ejo ikaba izakinirwa mu mujyi wa Kigali aho basiganwa bazahaguruka kuri 40 bakamanuka bakazamuka mu Nyakabanda mbere yuko bazamuka kwa mutwe aho buri wese azajya abarirwa ibihe yakoresheje. Tour du Rwanda irakomeza kuri uyu wa gatandatu hakinwa agace ka karindwi.